Akira ngo uhe amafaranga. Si 1000 ushaka? Watumpaye twose. 1000 si cyo ushaka? Ese ubu ngubu umpaye iki gihumbi, 1000 uburozi kiri buhure n'10,000 gute? Ubu si iki kiravuga? Ku mafaranga yanjye nguhaye, isaha iragishira yunguka ikindi gihumbi. Aya ngaya ujyanye niyo agiye kunguka. Naje nkuguza angahe? Nta bine nzaguha. Ah, toka sha, nanjye Umva, ntuzane. nta bine nzaguha. Umeze bite? Isawa. Amakuru se? Amakuru ni meza. Amakuru ni meza. Izuba riri hano riramena imboga hafi. Utari uherutse se? Noneho byagenze gutera? Nari mperutse, ariko ibyumweru 2 buriya ni byinshi. Ibi byumweru 2 ni byinshi. Akavuyo kawe ntabwo nari ngaherutse, kubera ko wakundaga guhora uza gutera akavuyo. None nzi ko n'uyu munsi uba waje n'ubundi nari nabiketse. Wari wabiketse? Ubu se uragira ngo serivisi nje kukwaka utayima, ko utangiye kunciramo imigani? Ah, ngaho yivuge numvera iyo serivisi. Banza unyibwirire uko wari umeze. Cyane, ari bimeze neza kabisa. Ka kazi kawe kagenze neza se? Kagenze neza, ubu ndumva nanameze neza, nta kibazo. Ubu ngubu amafaranga urayafite ni ikivu? Aya hehe se sha, aya hehe? Amafaranga yo n'aya, akazi kagenze neza, ariko amafaranga si bya baranayaduhaye. Ariko ko mbizi ko bakozagamo igitiyora? Nta mafaranga bigeze baduha, byarangiye dutahiye aho ngaho. Akazi kabo twaragatunganyije, ariko twe dutahira aho Jeannette ko ngaho. yambwiye yuko babahembye amafaranga afatika, rega nyibwirira ntunde ko ntateze kuyakwambura. Kada, hari umuntu nahise nyatiza yose, ubu nanjye ubu ngubu ndi ku gatara. Miliyoni 2 warazimaze? Habe ubu nansitayeho, nanagusitayeho, ntacyo nakishyura. Amafaranga murayafite? Amafaranga se? Ariko nawe ugira inkuru. Ubu umuntu baba barakubwiye yuko nabonye amafaranga ni nde? Ese ubu Jeannette si inshuti yawe mwarimo mukora? None se Jeannette nubwo ari inshuti yanjye, kuba narayazanye nanamubwira ngo nayahaye kanaka? Oya, amafaranga urayafite. Amafaranga kuyabona narayabonye, anangira mu ntoki, ndangije nanjye nyatiza umuntu kugira yikorere akantu, anambeshya ngo azayazana, none dore yankujeho. Ubu rero mfite ikibazo. Mpuye n'akabazo gakomeye kankomereye, kandi ndarebye mu nshuti zose mfite, avuga ati ewana, Rusi niwe nshuti nizera. Amafaranga nje kuyakurebaho, kandi ntumpakanire, amafaranga nshaka urayampa. Ese urashaka amafaranga angahe? Aha umbajije ikibazo cyiza. Ubundi wowe iyo umbajije ngo ushaka amafaranga angahe? Ah, yambwira nawe ngo urashaka angahe, ko mbizi injuga zawe n'ubundi mbwira urashaka Ukimbaza ngo angahe. ushaka amafaranga angahe, wamaze kumva yuko amafaranga tayari nayabonye. Ega nyine ubundi ahari inote nda ntihabura ibiceri. Ariko sha, Ushobora amafaranga kuhakura ibice. Amafaranga yakora wari ufite itunge gaceza, ariko ahantu uboneye amafaranga. Sisi ngaha aho yagendeye. Ikibanza Ah. cyose. Ngaha aho yagendeye mwana, nuko byagenze. Ntabwo amafaranga nshaka ari menshi, nshaka 10,000. 10. Wumva imibare ihise iba ibihekane se. 10,000 ntabwo uri bubibone byose. 10,000, 10,000, kuba ubizi baguhembye neza, waguze iPhone, 10,000 urumva ari menshi? Ese miliyoni 2 no kuri ama iPhone ya miliyoni n'igice, ukaguriza n'umuntu utundi duke duke, ubwo wowe urumva asigaranye angahe? Ihangane ungurize 10,000, imari ngiye kugurira ndayakuzana na nimwe n'ubu, nka nyuma y'isaha imwe nabwo nanayazana, rega ntago azatinda. Iyo mari iraba yungutse nyuma y'isaha ni iyihe mari? Wowe nta mafaranga, ibindi ubindekere. Icyo nzi cy'amafaranga yawe ndayakugarurira nushaka. Dore amafaranga ndi bukubonere, ngenda kubona amafaranga 500. 500 yaba ari make, nibura agira 500. 500 ni amafaranga menshi, ku buryo nanjye muri iyi minsi mbaye nyatunze. Ubundi hari icyo bita gukubita inkoni impyisi, nanjye nanakubise inkoni impyisi mbaye nyatunze. Nibura nushaka ukubita inkoni imvubu cyangwa iyo mpyisi, ariko umpa amafaranga rwose. Amafaranga ni ukuri ntabwo nyafite. 500 nkubwiye niyo nari mfite yonyine. Basi gira 1000. 1000? Gira 1000. 1000, ariko nyuma y'isaha urakizanira. Nyuma y'isaha nta kibazo, gira 1000 cyaka kirangije. Ntawe amafaranga, ni amafaranga yawe. Ariko ru, ayo mafaranga yose koko ugiye kumamo 1000? Mbese ubu wasigarira aho ngaho mu mufuka, ubwo se usitaye ku nyanya z'abandi wakishyura? Ubundi se utu Akira ngo uhe amafaranga. Si 1000 ushaka? Watumpaye twose. 1000 si cyo ushaka? Wowe wumbura n'ubundi mari ngiye kujya. Akira iki 1000, dore ni na gishyashya. Nyine ni gishyashya, ariko watumpaye twose. Mbese ubu koko urabona nasigarira aho ngaho, mu kanya nasitara ku tunyanya tw'abandi nkishyura iki? Akira utu dufaranga. Dore yari inote nshya, ni n'inote nshyashya, urayibona? Ngaho tume, nakundi. Iyi ni inote nshyashya, unzanire inote nshyashya. Urabona nyine amafaranga urayampaye, murakoze. Reka ngende ndebe yuko hari undi muntu natekera umutwe nawe akama ayandi. Aho nawe nazatekaga umutwe. None se ubu ngubu umpaye iki 1000, 1000 uburozi kiri buhure n'10,000 gute? Ubu se iki kiravunjamo 10,000? Ngiye kureba n'ahandi ntekera umutwe, ndebe ko biri bukunde. Ah, ngaho jyana. Urakoze, reka ngende. Reka ngende ndebe uko bigenda. Umva, ako mafaranga yanjye nguhaye, isaha iragishira yunguka ikindi 1000. Icyo 1000 birajya kugera nimugoroba 10,000 byuzuye. Game over. 1000 nicyo uri kuvugiraho utwo tugambo? 1000 cyanjye buri saha kirajya cyunguka ikindi Ahubwo 1000. se buretse kubara inyungu, ino note ntabwo yakunguka 10,000 mu masaha 10, ahubwo bine bisigaye nzaza kubitora ryari? Bine bigenda gute? None se sinaje nkuguza 10,000 na bitanu ntacyo, reka tubare ko ungurije bitanu, umpayemo 1000. Njye nta bindi 4,000 ubwo usigayemo, aya ngaya ujyanye niyo agiye kunguka. Naje nkuguza angahe? Waje unguza 10,000, nkubwira ko nta 10,000 mfite. Njyewe nguhaye 1000 kuko aricyo Ndakubwira ngo washaka. ugurize bitanu. Njyewe nakubwiye ko nguhaye amafaranga 1000, singahe? Nyine bine bisigaye kugira ngo bitanu byuzure urabima ryari? Nta bine nzaguha. Ah, ntukasha nanjye. Umva, nta bine nzaguha. Ubwo nawe n'icyo 1000 nawe ukibagirwe, ntabwo nza. Ubwo nanjye icyo nzi cyo nuko nsigara nkubarira ayo usigayemo. Toka.